Bashaka gukizwa mbere yo kugira ngo mbwirize hari abantu Imana mbwiye uyu munsi
irashaka gutanga agakiza, irashaka gutanga agakiza. Reka uraguke ku maguru yawe, utabuke wakira agakiza, utabuke wakira agakiza, utabuke ku maguru yawe. Numva ko umunsi wakwakira Kristo umwe mu bugingo bwawe, utabuke na soni bitera, hirya yawe na soni bisigiza ibyaha byawe. Utabuke gukora nawe n'ibyaha, kandi ukaregera hino, kandi ukaregera hino. Imana yabijumishe, ni mutabuke nayo gutanga agakiza, nayo gutanga agakiza. Agakiza gatashye umutima wawe. Umunsi imbaraga z'Imana zimanutse kongera kubohora. Haleluya. Musamure ibiganza byawe, mukansarure ngo Mwami Yesu turi imbere y'amaso yawe, duciye bugufi, dutsinzwe n'ijambo ryawe, dutsinzwe n'urubanza. Ibyaha byose nagendeyemo ndabyanze, ubereye aka kanya umwemere n'umwana wawe. Ndakwakiriye Yesu n'umwami n'umukiza w'ubugingo bwanjye. Mwami Imana, Mwuka Wera atagira agenderere, atagira aganze muri njye, mutima wanjye ndaguhaye gusa. Haleluya. Yesu ndagushima. Yesu mvuga amazina yanjye, amazina yanjye uyandikure mu gitabo cy'urupfu, uyandike mu gitabo cy'ubugingo. Urakoze Yesu kunyakiriye, urakoze Mwami kunaye imbaraga zo gukizwa. Amen. Amen. Reka turasabira Uwiteka Mana nyir'ingabo, ndagushimira Imana ikomeye, ndagushimye ko amatara utanze y'agakiza. Abana bari barushye baremerewe, baruhijwe n'ibyaha bikomeye, ariko basaba imbaraga za Mwuka Wera. Aho Mwuka Wera ageze Mana nyir'ingabo, ibintu byose birahinduka. Ijambo ryawe nahanguka baratari, iyo abantu babyigereye, ariko ndagushimye Yesu wabanukiye kongera gutanga agakiza. Ibi ni ishimwe rikomeye yuko abantu batanu bose bakijijwe kandi bakwakiriye n'abandi. Nanjye ndataha umugisha ubwira ko na Yesu barinde, ubarengere mu nzira banyuramo, ubutware nahawe n'abakristo. Ndasenga bagatanga batanga mu nzira mu izina rya Yesu Kristo. Uhereye aka kanya yabayaga nawe Kristo, baza mu Yesu akayoboke mayungurura mu buzima bw'ingo bwe. Mana nyir'ingabo bazakizwa, Mana utimuremeye akanwa karatuye. Urakoze ibitego kubikoze n'Imana, urakoze gukoze ibikorere. Amina, amina. Twikorera amashyi Mana yacu. Nawe mukobwa bari baraguye, nawe mugura batizwa. Yego. Haleluya. Uregera ko kuri Pasika tuzabatiza. Uregera nawe. Karibu muko Imana mwishura amashyi. Amen. Hano abantu bazashaka kubatingira, tuzabakira. Abasore baza kubashira kuri gahunda y'abandi tuzabatiza kuri Pasika.
gutangira kwigisha abantu inyigisho za Bibiliya cyangwa tuzabatiza abantu. Imana y'ijuru umugisha barashaka gukora kuri abasore bashaka kubatizwa n'abandi bashaka kwakirwa ahangaha mwarabatizwa zafasha gukura mu mwuka wera. Imana y'ijuru umugisha kandi y'umwicarire. Imana y'umugisha. Haleluya. Imana ishimwe. Yesu we Imana ntabwo gusenga kuri muri murasenga imwete bakongera isaha y'igice. Haleluya. Igice bakongera igisaha yo turasaba saa 12. Amen. Bari badakora bako mu kamwe nanyamurika iyo muri ngira afite akaboko ntabwo babyoroshye. Ariko Imana ntabwo icyubahiro kwigisha gusenga kwacu. Amen. Haleluya. Ashaka kugira ngo twumve ijambo ry'Imana twihuse kuko nagumye kubona abantu bashaka gusengera kandi Imana ndabizi ko ari ubuhoko turabona ko Imana gukomeye turabona ineza y'Imana. Amen. Yesu ari gukora imirimo kandi tubikora akora imirimo. Amen. Abantu bibuka ku cyumweru dusengera wa mudamu wari utwite. Murabibuka mudamu wari utwite yageze mu rugo ahita abyara. Haleluya. Imana yahabaye yakoze imirimo twari kubasha gukora. Amen. Umunsi dufite ishimwe ry'Imana kandi tubona Imana ikora itabara ibohora itegeka igakora ibirenze tuvuga ibyo dusaba. Reka twigire muri Yesaya. Reka abakobwa bari bitonze n'abasore bari gusa abandi bazakiganza nyuma. Reka tubafashe gusa kandi twitonze kugira ngo tutagira izindi gahunda zipfa. Nyamuneka mujye menya ko turi mu kigo cya leta bari kutugenza buri kanya kuri neza mwitonze. Abanyarwanda bazi kwambara agapfukamunwa kugira ngo bagende neza. Ntabwo biba byoroshye nyine ariko Imana izageraho ndetse amakuru ufite y'uko wenda dushobora gusenga neza mu kwezi gutaha ariko Imana ishobora gukora. Hari sare kuboneka nini cyane banayeretse kuri telefone nini no kwa gatatu twagikoramo amateraniro. Twakoraga amateraniro hamwe kuba hato ariko ibintu yerekana mu nzozi cyane n'ubundi abantu bahagaze nabibonye byandikanye byose Imana yatweretse. Amen. Ariko ntabwo icyubahiro kuko umurimo waje tujye mu ijambo ry'Imana. Ijambo riboneka muri Yesaya ibice byaho 44 niho Imana amaye ijambo uyu munsi. Reka tugire 43 dore kuri 18. Haleluya. Reka dusome ijambo ry'Imana mu izina rya Yesu. Ijambo riravuga ngo ibya kera nimubyibuke ngo kandi byashize mwe kubyitaho dore ngiye gukora ikintu gishya. Uko kigiye kwaduka nimuzakimenya. Nzaharura inzira mu butayu nembeshe imigezi mu kidaturwa. Haleluya. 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 Imana ishimwe. Amen. Amen. Imana yabwiye ngo babwire ngo ugiye gukora ikintu gishya ku buzima bwawe. Amen. Ubushize gucuma bitanga ijambo ngo kwizera. Utabishya kutizera utabishya kwizera. Haleluya. Harisiyo ujyaho ukubwirije. Harisiyo ukumva agahinda karakwishe. Harisiyo ukumva ubuzima bwose burahagaze. Harisiyo ukumva ubuzima bwose bwashyize n'isi yo kwizera. Ntabwo Imana izagira isoni yo kwitwa Imana yawe. Amen. Imana ishimwe. Amen. Haleluya. Ntabwo rimwe n'iri bisa Imana izagira isoni yo kwitwa Imana yawe nigira kwizera muri wowe. Haleluya. Kuko twaje gusanga kwizera kubasha kureba ibitayeho bikongera bikabaho. Haleluya. Twaje gusanga abatera bajyaga bizana bamutura
gushyikira. Haleluya. Bakaba tuvuga turi kubaza ngo dufite gakondo yo mu ijuru. Haleluya. Uko kwizera kubatuma bashinga amakandi bagakomera. Imana irabicyubahiro. Haleluya. Ugira kwizera muri wowe. Imana yakoze mu gihe ukora ikintu gishya mu buzima bwawe. Haleluya. Ubuzima tugiye kwaduka ntabwo uzakimenya. Imana ishimwe. Haleluya. Iyo ikoze ikintu gishya buri muntu wese arakimenya. Haleluya. Iyo ikoze ikintu gishya ku musozi w'amahoro n'umukobwa yaragumiwe, iyo ikoze ubwo bose barabimenya. Haleluya. Haleluya. Iyo wabonaga muri kwasa birasi yo kugutwara ujya kwa muganga, iyo ugiye buri wese barabimenya turabona byagenze gute. Watakije kugutwara kwa muganga byagenze gute. Haleluya. Iyo yakoze ikintu gishya, iyo ikoze ikintu gishya buri wese barabimenya. Iyo ikoze ikintu gishya amatwi yabo azakurindira niba kugikora. Amen. Nani habicura. Amen. Haleluya. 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 Yakoze n'ibyakera byakubitaho. Hari ibyahise umusiri gutiza mu nzira, hari ibyatambutse umusiri kunaniza, hari ibyabindi barabibabira gutiza mu rugendo rwawe, ariko yavuze ngo ibyakera nongeye kubyitaho. Yesu mwari cyubahiro. Hari ibyahise, hari ibyakubabaje, hari ibyaguteye agahinda, hari ibyakujyanye kure, biravuze ngo ni ukuri uyu munsi nongeye kubyitaho, ibyakera nongeye kubitekerezaho. Haleluya. N'uburyo bukabikinisha. Nani habicura. Iyo ukoze ikintu gishya buri wese arabimenya. Iyo ukoze ikintu gishya amahanga arabimenya. Iyo ukoze ikintu gishya buri wese araceceka. Iyo ukoze ikintu gishya, haleluya, buri wese arabona umugeni w'umunyamana. Nani habicura. Ntabwo adufasha n'Imana. Amen. Imana ikoze ikintu gishya, imbaraga zayo ziragaragara. Imana ikoze ikintu gishya, ineza ya haleluya, ineza y'Imana iramanukira hano hantu. Nabonye Imana iri gutabaha, nabonye Imana iri kuturengera, nabonye Imana yo mu ijuru iri gufungura abantu bafunze amagereza. Hari umuntu ufite umuntu uri muri gereza, ariko Imana yambaye guhera aka kanya hari imiryango ifungutse. Amen. Muri mu mahangaha, niba uciye mahangaha, umenye ko Imana yo mu ijuru igiye gukurikira ku buzima bwawe. Amen. Amen. Haleluya. Haleluya. Ndabona tugiye kwaduka. Haleluya. Igiye gukora ikintu gishya kandi kiraje ku buzima bwawe. Imana ishimwe. Ngo ibyakera ntibirutewe ngo ntubyibuke, ngo kandi byashize mwe kubyitaho, ngo mbere ngiye gukora ikintu gishya. Uko kigiye kwaduka nimuzajya muterere, nimuzakimenya. Nzahura inzira mu butayu, nembeshe imigezi hehe mu kidaturwa. Haleluya. Haleluya. Igiye gucitira aho zitanze, igiye gukora ubutabazi n'ibyiringiro, igiye guhindura amateka yawe. Haleluya. Igiye gukomeza iki ubuzima bwawe. Uzi gusenga buri kibazo n'ikibazo. Muri ibi yatubwiye ngo usenga bwa mbere n'icyavuyeho, usenga kabiri n'ikiyavuyeho, gatatu n'ikigeze kiva, yewe kane gatanu n'ikigeze kiva, ubwo kigera kuri gatanu cyangwa kiragenda kiranuka. Ayiwa. Haleluya. Wumva Imana. Haleluya. Yumva ahangaha biba byarutse, Uwiteka nagakambo n'ibinuka. Amen. Biba byaturutse bigakomera, biba byaturutse bikanakorwa, bikaturambaraza, ariko Imana ntabwo igitangwa n'ibinuka. Ahangaha byarutse n'Uwiteka n'ingabo ziruka. Ahangaha byaturutse n'Uwiteka n'irakumanuka. Amen. Byaranutse. Byaranutse. Ariko ngabona byaranutse. Bene data. Ibyakera nongeye kubyibuka. Kandi byose nongeye kubyitaho. Igiye gucitira hasi zitari ziri. Igiye gucitira mu kidaturwa. Imana ishimwe. Haleluya. Yo kugifata
ndamushimira tarabirigo uruwiteka ndamushimye imana yacu haleluya ibyatera byongera kubyibuka biragahise n'ubwitaho igiye guhindura amateka igiye gukora ikintu gishya mu buzima igiye gukora ikintu gishya ku buzima bwawe kandi kiraje cyihuse kandi kiraje cyihuse amen ntabwo ijambo ry'imana rishobora kumanukira ubusa birabona ko hari ibyakunutseho birabona ko hari ibyo utinzeho birabona ko hari ibyakwicaye igihe kinini birabona ko hari ibyo iri kubona ko hari indwara igutinze igihe kinini ariko uyu munsi imana yagiye kubaho imigororano y'imahanga bagayigona imana yabwiye abantu barwaye imigongo murava ahangaha mukize hari imbaraga z'imana nutabangaho ukize uramenya ko nasinze imana amen haleluya irakora ikintu gishya irakora ikintu gishya mana ishimwe shimye imana y'ijuru yuko inyenyeri yongeye kwaka hano hantu shimye imana yo mu ijuru yuko buri wese inyenyeri mwakire hari inyenyeri y'ubuzima yongeye kwaka hano hantu hari inyenyeri yongeye gutaka ku buzima bw'abana b'imana hari imbaraga z'imana zongeye kumanukira hagati muri ndagushimira iteka ndakubashimiye haleluya haleluya mana hari icyubahiro mana yacu ni nziza mana yacu ni ibasha mana yacu ikora ibikomeye imana yacu igira neza yakoze n'igihembo n'inzira mu kidatumba haleluya igiye kugucira inzira zitari ziri aho waramugaga birakomeye ahubwo imana igiye guca inzira ahubwo uburwayi burakomeye ahubwo imana igiye guca inzira ahubwo ibibazo birakomeye uwiteka yirinda barakurengera bijya baba ndumva haleluya nanjye ndumva kandi ndumva haleluya haleluya amen umva rero kuri rwose mwiteye n'uko yo haleluya haleluya nibi kuri mayite imana y'ibitero hagurutse igukwiye paralize y'umuhanda rumwe uwiteka yigira paralize y'umuhanda rumwe igihe ko ikintu ku buzima bwawe uwiteka yigira barakurengeye kandi azimira gukwiye kumaze igihe kandi bakurumva neza imana y'ubujura bicishije kuko imana y'ububasha imana ikoze ibikomeye kuri wowe agazina azongera kubera ku buzima bwawe kuko n'imana y'ubujura inzira muciki mu gidatumba Imana yabicubahe amen haleluya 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 fitina nyamana kandi ko bikomeye haleluya amen unyerera mutsinsa je gutambuza misana amen haleluya ariko mwe mwiteka ari ku ruhande rwawe namusha haleluya kadukomeze baba mwisha inyamaswa zo mu gasozi ingunzu n'inyoni n'imbuni bizanyubaha kuko
kuko nanga amazi mu butayu ngatembesha imigezi mu kidaturwa kugira ngo nurire ubwoko bwanjye natoranije. Haleluya, haleluya. Ikuza kumwita Imana Jezibute akwiye kutwurira kwabizite yadutoranije. Imana ishimwe. Amen. Betugeze Ngariko Yakobo we ntabwo wanaciye Isiraheli we waranzitwe ntabwo wanzaniye amatungo yawe magufi ngo unambire igitambo cyoswa kandi nubesheje icyubahiro ibitambo byawe. Sinagukoresheje umurimo w'amaturo kandi sinakuvunishije kuyosereza imibavu. Niwatanze ifeza ngo ungurireho ibihumura neza kandi niwamagije ibinure by'ibitambo byawe, ahubwo wankoreye icyaha cyawe, wakunishije ibicumuro byawe. Uwanjye ninjye uhanagura ibicumuro byawe nakubabarira ku bwanjye, kandi ibyaha byawe sinzabyibuka ryarebe ukundi. Haleluya, haleluya. Niba wihamye neza Imana igitambo kivuye ku mutima wawe ugaca imbere yayo, icyaha cyawe cyose Uwiteka agira ate arakibabarira. Haleluya. Utababarira icyaha cyose niba wasenga Imana yo mu ijuru ntabwo yakumva, ariko kuko Imana igira imbabazi uyu munsi igakuraho icyaha cyose mu buzima bwawe ikagira imbabazi. Reka tuyikomere amashyi. Haleluya, haleluya, haleluya. Tugiye gusoma ijambo ry'Imana riheruka tukadusenga Imana. Amen. Haravuze ngo ndanyibutsa tururane, shinga urubanza rwawe kugira ngo utsindishirizwe. Sogokuru wa mbere yakoze ibyaha n'abigisha bawe bacumuyeho, nicyo kizatuma nzuzugura abatware b'ubuturo bwera, kandi Yakobo nzamuhindura ikivume, Isiraheli nzamuhindura igitutsi. Ariko rero noneho umva Yakobo mugaragu wanjye Isiraheli natoranyije. Haleluya. Uwiteka wakuremye akagukuza uhereye uri mu nda, kandi ari we uzajya agufasha. Aravuga ati witinya Yakobo mugaragu wanjye. Mana ishimwe. Yeshuri natoranije. Uwishwe n'inyota nzamusukiraho amazi, nzatembesha imigezi mu kidaturo mu butaka bwumye. Urubyaro rwawe nzarusukaho umwuka wanjye, n'abana bawe nzabaha umugisha. Haleluya. Bazanira no kwimikinga no mu migezi imerera mu bwatsi. Umwe azavuga ati Uwiteka, undi aziyita izina rya Yakobo, undi aziyandika n'ukuboko kwe ko ari we Uwiteka. Yirinde izina rya Isiraheli. Uwiteka umwami wa Isiraheli, Uwiteka nyiringabo umucunguzi wawe aravuga. Amen. Haleluya, haleluya. Uwiteka yatoranije, Uwiteka aromeyeho. Haleluya. Akaguha umugisha. Haleluya. Niba bikomeye azakurengera, tumuzabona icyubahiro. Amen. Kubw'igihe tugiye gusenga. Haleluya. Kubw'igihe tugiye kugira icyo tugiye gusenga. Igihe kitagufata, igihe kirahera. Amen. Haleluya. Hari uburyo Imana igiye kugira n'ibya byakunaniza, Imana ikabikuraho. Wamara gukizwa neza, Imana ikaturengera. Haleluya. Idusaba kugira ngo dukizwe kandi tumara amasi. Imana ishobora byose, ibasha kubana natwe ikaturwanirira. Haleluya. Ikatubera umutabazi, ikatubera n'ibyiringiro. Imana ntabwo icyubahiro. Nagumye kubona abantu barwaye ubwoba. Munyemera abantu barwaye ubwoba muhaguruke. Nimwe ndakoresha uburyo bw'ubucuruzi bw'umwete. Haleluya.
Imana yaretse abantu barwaye imigongo yabaye imigongo ariko nzi ko Imana yo mu ijuru isenga ubakakanya yamenye babwira ngo twebwe ubuzima bwawe. Amen. Kuko umugongo dusenga Uwiteka Mana nyir'ingabo ubera kandi ugakiranuka Imana ihera Imana ikiza izimbaraga zisenye mu izina rya Kristo. Hari abatoye imigongo y'abadayimoni, hari abatoye imigongo yabo ku buzima bwabo, ndasenze mu izina rya Kristo Imana ihera kandi Imana itegeka izimbaraga z'abacira imigongo bazisenye mu izina rya Kristo. Imana ikora ikomeye kandi ibaya izimbaraga ndazirimbuye, izimbaraga ndazisenye mu izina rya Kristo. Imana ikiza ikayerekana bahora imigongo y'ababyeyi, bahora imigongo y'abagabo, izimbaraga zibaye kure mu izina rya Kristo. Ushobora byose Mana urakomeye kandi urakiranuka, urakoze kubikoze mu izina rya Kristo. Amen. Amen. Niba ukiri mu mugongo cy'ukurya uhagarare, niba wakize wicare, niba wakize wicare, wowe uracyari nawe uracyari Imana isohoyemo amahembe atatu mu mugongo wawe. Imana isohoyemo hari ikintu cyari akazima ahangaha kiramutse tugezemo hano umugongo ntabwo cyapfuye ariko imbaraga z'Imana zirabahuza, imbaraga z'Imana zirabahuza. Mana mu izina rya Kristo izi mbaraga ndazirimbuye, izi mbaraga ndazisenya mu izina rya Kristo. Izi mbaraga zirekure amaraso ababona kandi akiza, menyeka ariko kandi ukize mu izina rya Kristo. Amen. Kirabakuye. Uriya mubyeyi igira hino nawe ugira hino wambara hagati ariko mutari n'imikino haleluya. Amen. Igihagarara aho ngaho Imana yaje nawe mubwire ngo uruhuye mu nda yawe. Imana iruhuye mu nda yawe kugira ngo murikane. Imana iraza mubwire ngo uhereye aka kanya mu nda yawe ushyizemo umwana w'umugisha. Imana iguhaye umwana w'umugisha. Imana iruhuye inda yawe bya abantu babeshe ubuzima bwawe uko bukwe baba ubuzima bwawe baragenda bacura ahantu ihagaritse baratwara baragenda barabikora biremera ariko Imana yaramubwira ngo iguhaye umwana w'umugisha. Banaje kurwanya isoko barigenda gutanga zivamo ariko Uwiteka Imana arabona ubuzima bwawe rero agatanya umugongo wawe Imana yawucishije kandi uruhore mu nda yawe umukiza irakira Uwiteka yahogeje. Imana yahogeje ndakubeshye unamambe kumgonga uchini kisa n'icyubahiro. Imana iguhaye umwana w'umugisha kandi ndayabiha umwana w'umugisha yicare mbona twara Imana muri nzimanuka. Haleluya. Bamubyeyi barashanaguru yawe uyu munsi ugendera mu kagare ariko Imana yamubwira ngo guhera kino gice cyose Imana y'ijuru arahoje ariko Imana isohoyemo ariko Imana isohoye ku buzima bwawe ariko gukuyemo guhera kugahinduka. Haleluya. Kandi ukamugarura ibiti n'izina ry'Imana izina zisenge nawe usubire mu n'izina Yesu regeza umugongo wawe hano ugenda utambuka uko nagenda guca n'izina Yesu izigaragaza kuri umubyeyi ibuti kati n'izina Yesu hari ibyakuboshye izigaragaza kuri zirakuri ubuzima bwawe zirakuri amaguru n'izina Yesu izigaragaza zisenya izigaragaza kwiga izigaragaza kwiga n'izina Yesu ababyeyi ufite ibinyamuroki zawe akubeshye ugira ibintu by'ibinya
y'ibihebura mu kiza amaraso Yesu roho amaraso Yesu akiza izi mbaraga zibe kure mu izina rya Yesu unamufatiriza izi mbaraga zisi unamuka mu izina rya Yesu wambaraga mbere ku nama gato ongera uname izi mbaraga zibe kure unamuka umugongo w'Imana urawukijije mundega narahakijije mu izina rya Yesu narekuye umugongo wawe hasi wabamusigeze hasi hindukira Mana nyir'imbere na data wera kandi ugakiranuka izi mbaraga ndazisenye izi mbaraga ndazumvarimbuye mu izina rya Yesu Kristo amahembe ndasohoye ibitega ndasohoye imaze imyaka myinshi n'ubumbyeye izi mbaraga ndazisohoye mu izina rya Yesu Kristo Nazareti amen hindukira gira gutya urumva ukiri bisigaye mu mbavu mugongo wakiza asigaye mu mbavu fata mu mbavu zawe Uwiteka Mana nyir'ingabo izi mbaraga ndazisenye izi mbaraga ndazikandarimbuye izi mbaraga ziri kwiruka ku buzima bw'umubyeyi ndazirimbuye mu izina rya Yesu Kristo bohora ubuzima bwe bohora imbavu ze izi mbaraga nizisohoke mu izina rya Yesu Kristo Nazareti menyekane gukiza kandi bohora urakoze Yesu kubikoze amen isohotse Mana yagucishije amaguru yawe yabohowe iruka turebe iruka mu izina rya Yesu mu izina rya Yesu umaze igihe kiri urwaje umaze imyaka 20 yera kumaze si uyu munsi tubona uyu mugongo w'ubuzima bwawe mu myaka 20 no mu nda Imana yamukiza haleluya imyaka 20 yamukiza umuntu arwaye uburwayi bukomeye nta n'ahantu na hamwe na ubyivurije no mu Banyarwanda wageze uhereye aka kanya Imana mujyana mubwire ngo wowe gatuza kawe ibohoye imbere yawe ibohoye umutwe wawe ibohoye amaguru yawe Imana yo mu ijuru ibikorwa bigutera amahembe 70 ku buzima bwawe Rambura ibiganza by'abana Uwiteka Mana nyir'ingabo urera kandi ugakiranuka Imana izi mbaraga ndazisenye mu izina rya Yesu Kristo ibyabashe mu mwenda senye ibyahagaze mu mwenda senye ibyafashe mu mwenda senye ibyafashe mu mwenda senye mu izina rya Yesu Kristo wambaraga mbere kura ijambo ryavuze ngo umunsi wari ikintu gisha mu izina rya Yesu Kristo ijambo ryerekeza kagahora umutekano w'ubuzima mu myaka 20 yose umukize mu izina rya Yesu Kristo amen kandi amugaya kereka aha kifurira cyaje kintu umugongo Wanisho arwaye imyaka 20 umugongo wawe uracyari
Uwiteka Mana nyirinde Mana data wera kandi ugakiranuka sohora imbaraga z'umwijima sohora amahembe sohora n'ibitega ibyafashe ku mutima we ndakwize mu izina rya Yesu Kristo uri Mana ikiza kandi urahora urakoze Yesu kubikoze wohora amaguru ye Mana nyir'ingabo wohora umutwe we isebe yose hamara ku mutwe we ndayirimbura ndayisenye mu izina rya Yesu Kristo Nazareti izi mbaraga zirekure ndeshuka zose zirekure mu izina rya Yesu Kristo amena Imana isohoye amahembe mirongo irindwi mu buzima bwawe Imana ikoze ibikomeye Gero batiza karirimbo rero ibyumve Amen. Imyaka 20 rwanda Imana ikije umunota Uwiteka aragukijije genda amahoro ubohore mu mutima wawe ubohore amaguru yawe iyo sera yiwe mu mutwe wawe Imana ikubiyemo hari imbaraga z'Imana uraza kurishatira amazi masendere Imana imara mu byose ku cyumweru uzaza gushima Imana Imana iragukijije Amina. Ihabwe icyubahiro yo kwatana namusengera n'abacu. Ereza umusore Amen. Mereza umusore Haleluya. Mugongo wawe hagarara ubu mara igihe kingana gute imyaka 15 umugongo Fata no mundo yawe Imana ije kukubohora Imana ije kugukiza Imana ije gukora ibikomeye Uwiteka Mana nyir'ingabo wera kandi ugakiranuka mu butware bwawe Kristo wavuze ko ugiye kubohora wavuze ko ugiye gukiza imyaka 15 umubyeyi arwaye umugongo Mana nyir'ingabo arwaye ronda izi mbaraga natwitse izi mbaraga nasenye mu izina rya Kristo uyu mugongo aranyece cyane ariko ndagakama uyu munsi ndakamisha izi mbaraga zamurwanyaga mu izina rya Kristo umugabo wa Kristo utamutse ari ndetse kwa kugishura cyawe ako kanya ubona imbaraga zikuvuyemo cyane mu gihe nyir'ingabo uhora mu mbere uhora umugongo we ugira gusohora ugira gutwika wabara gusohoka sohoka mu masaha sohoka mbaraga we sohoka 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 n'izina rya Yesu ndagusohoye sohoka muri ubuzima muri ubuzima sohoka imyaka 15 mbaraga zibazahora mbaraga zibazakiza muri ubuzima mbaraga we muri ubuzima sohoka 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 wahendewe sohoka wahendewe sohoka wahendewe n'izina rya Yesu Kristo n'izina rya Yesu amaraso ya Yesu arabohora amaraso arakiza Yesu amaraso arabohora mwami w'abantu n'izina rya Yesu n'izina rya Yesu n'izina rya Yesu Mana nyir'ingabo ana amaraso yawe amaraso arabohora amaraso arakiza izi mbaraga zisohoke n'izina rya Yesu n'izina rya Yesu amaraso arabohora Yesu umutwe nawe no gusengera bazigeze ku amaraso yawe mubyeyi asabakire izi mbaraga zisohoke izi mbaraga zisohoke amaraso arabohora mwami amaraso arakiza n'izina rya Yesu n'izina rya Yesu izi mbaraga zisohoke izi mbaraga zisohoye iyi myaka mubyeyi amaze ni myinshi ababaye amaze igihe kinini ababaye urakoze kubikoze amen iragukijije Yesu Kristo mwana mwiba sikiona devant ya dana nini sikiona devant
Uwiteka ndagushima. Haleluya. Imana y'ijuru iragukijije. Ariko tuziranye wowe umusore umushyitsi Imana iragukijije. Bari batazi kuza ariko Imana yakuboha kandi ikindi Imana mu ijuru mbonye Imana ifunguye umwana wawe muri gereza. Imana ifunguye umwana muri gereza. Nawe gutagata Imana nihabwe icyubahiro. Haleluya. Haleluya. Iragukijije iragukijije. Iterana reka turicaye. Yavuze ngo yakora ikintu gishya. Uyu mwana afite ibintu by'imyuka mibi bamutega bikamukubita hasi. Nibyo si uyu mwana bamuteje umwuka w'igicuri. Afite umwuka w'igicuri. Iyo aguye akikubita hasi bararuma. Mubyeyi uko umwana wameze n'uko ameze. Umwana hagarara. Ibi bintu byari bigeze ku rwego rwo gukubita umwana wawe mu mbarura agashya burundu akabagaragara ari umurongo utwitse. Ariko Imana yo mu ijuru igiye gukuraho ibitambo batambiye kuri uyu mwana. Uwiteka Mana yacu ubera akantu gakiranuka. Ubu Imana ikora ibikomeye. Ubu Imana rwaje. Ubu mwana mwari bamushize bose mu kuje n'abakora bakomeye mu izina rya Yesu Kristo. Izi mbaraga zirakure kuri uyu mwana. Izi mbaraga zitwara ubwonko bwe. Izi mbaraga ziteza umwuka w'ibisazi. Izi mbaraga zitwitse mu izina rya Yesu Kristo. Uri Imana ibahora. Uri Imana itegeka. Kubera aka kanya n'akabana nyir'ingabo. Uri mwuka w'igicuri n'agakwezi kuzimu mu izina rya Yesu Kristo. Imana ikora ibikomeye. Bahora uyu mwana. Bahora uyu mwana. Bahora umutwe. Bahora amaguru. Bahora ubuzima. Izi mbaraga zirekure. Izi mbaraga zirekure mu izina rya Yesu Kristo. Izi mbaraga zirekure zitwara umwana bwenge, zitwara ubuzima bwe, zitwara ibisazi mu izina rya Yesu. Mu izina rya Yesu. Mu izina rya Yesu. Mwegere. Mu izina rya Yesu. Izi mbaraga ndazisenye. Izi mbaraga ndatwitse. Izi mbaraga ndarimbuye. Izi mbaraga ndasenye. Ifasha kuri uyu mwana. Imutera kwikubita hasi. Imwuka w'igicuri. Imwuka ndarusenye. Mu izina rya Yesu Kristo. Uri Imana ibahora. Uri Imana itegeka. Uri hejuru rwose nawe. Uri ubuzima n'ubuzima. Izi mbaraga zirakure. Izi mbaraga zirakure. Izi mbaraga zirakure. Amaraso arahora mwami. Amaraso arakiza. Amaraso arategeka. Mu izina rya Yesu Kristo. Amen. Umwana wawe afite ikibazo cyane. Afite ikibazo mu bwonko. Bamujyanye kuze. Ubusigaranye gusa igishashangara. Ariko Imana y'ijuru ibohora umwana wawe. Imana y'ijuru ibohora umwana wawe. Mukatatabara n'amagusha abantu. Ntabwo ugenda n'urundi rugo kugwa. Kereka nyine bibaye guto kugwa. Ariko mufatira biho. Isi mbaraga yo gukubita hasi. Ariko mbonye Imana mujije kubohora. Mbonye Imana yo gutegeka kuri uyu mwana. Hari imbaraga z'Imana ziri gukora. Hari imbaraga z'Imana ziri kubohora. Hari imbaraga z'Imana ziri gukiza. Rekura amabaraga ndiwe. Rekura amabaraga ndiwe. Rekura amabaraga ndiwe. Rekura amabaraga ndiwe. Mu izina rya Yesu Kristo. Rekura amabaraga ndiwe. Rekura amabaraga ndiwe. Rekura mu buzima. Rekura mu buzima. Rekura mu buzima. Mu izina rya Yesu. Kristo yaziretuweho. Umwana aramukiza.
Yesu. Amen. Muri gato. Mu izina rya Yesu. Muri gato. Tambuka. Tambuka gato. Mu izina rya Yesu. Izina tu. Mu izina rya Yesu. Barahora Yesu. Mana urakiza. Iruka. Mu izina rya Yesu. Iruka. Mu izina rya Yesu. Garuka hano. Mu izina rya Yesu. Izi mbaraga zira kuri uyu mwana. Dukore Imana mu ijuru amashi ihute. Mana ikuhora. Sura hariya garuke. Mu izina rya funguye kano kanwa k'uyu mwana. Aho Imana yamugize uko ashaka kose. Mukuje ikuzimu badamushize. Izi mbaraga zira kure. Mu izina rya Yesu. Amen. Zamura amaboko ye. Amen. Mwicare. Amen. Itwara umwana Imana amugoye. Haleluya. Ibirenge by'umwami wo twatabara. Azira hagurukije mu bukwe bwawe. Kugira ngo usabe ubashe gukora ubukwe. Ariko Imana amubwire rero akakaye. Iremye ubukwe ku buzima bwawe. Iremye ubukwe ku buzima bwawe. Genda Imana iramubwire ngo mutegure ibyawe. Haleluya. Reka dusenge. Munyemere dusenge. Amen. Tugiye gusenga Imana. Tugiye gusenge. Amasaha yacu yageze. Ntabwo turashye ngabonye amasaha yageze mu nasenga. Ariko Imana ishimwe. Uwiteka Imana nyir'ingabo Imana urakanga gukiranuka. Mubyeyi amazigaje akirarwaye Imana nyir'ingabo. Reka uruhare ubuzima bwe kandi uruhare amaguru y'Imana uruhare umugongo we. Izi mbaraga ziri kure mu izina rya Yesu Kristo twizeye. Amen. Imana y'ijuru iragucishije. Amen. Haleluya. Amen. Ikitumba gisaba aricyo cyanyuma ukitwakiriramo tugashyikirizwa sare y'abandi. Wafite umusanzu kugira ngo twishyure sare y'abandi watambuka tukagurisha umugisha. Ni ukuri Imana kandi mbere si kwaga umugisha. Ufite ko wagushyigikira tukabona ko twishyura sare y'abandi buri cyumweru